Ngiyoneza familia humuri hose nizere komu meze neza cyane nanjye meze neza narimba kumbuye nizere ko namwe mwari munkumbuye nkuko narimba kumbuye. Uyu munsi rero ndagira ngo tuganire ku nkuru ibabaje cyane umwe mu bantu badukurikiranira hafi buri munsi video ku yindi yanyandikiye ambwira ati Natasha gira inama kuko mfite ibintu byinshi numva ubuzima bwanze ndumva mbaba cyane. Rero nagira ngo dusangize hamwe iyi nkuru itari nziza ariko nkeneye ko namwe mwamfasha mukamufasha mukama ibitekerezo hasi muri comment kugira ngo bigire icyo bimufasha. So ntabatindiye rero ndagira ngo nsome ibaruwa ye, ni ndende cyane ariko navanyemo ibintu biri important cyane. So yagize ati Sali Natasha umeze neza nitwa ntabwo ndavuga izina rye kubera umutekano we. So amazina cyangwa se aho atuye ntabwo ndabivuga. So ndakeka uri kureba iyi video urabizi yuko ari we wanyandikiye ibaruwa. Nitwa Kanaka nkunda kugukurikira gusa nifuza kuganiriza ikibazo mfite ngo umbwire icyo nakora kuko ndumva ngiye nko kwiruka ndumva nuzuye urwango umujinya. Oh my God, pole sana masheri, ndumva bimbabaje cyane ariko Natasha nari maze iminsi nkundana n'umusore twarakuranye muri karitsiye twaturanye imyaka igera nko kuri itandatu tukiri bato ariko we yandutagaho kuko yigaga muri secondaire njye niga muri primaire. Urumva ko yarandutaga. Twaje kwimuka tujya kuba ahantu nawe aza kwimuka ajya mu mahanga. Tugumya tuganira hagaca igihe tukareka aho ngaho ntitwongere kuganira. Rimwe aza mu Rwanda ndishima cyane. Rero yaraje haciye nk'icyumweru aranyandikira ambwira ko yaje akajya ansaba umwanya wo kubonana ariko kubera gahunda zanjye z'ishuri n'akazi nkabura umwanya ariko rimwe nza kubona umwanya turabonana. Nyuma yaramperekeje ndataha tugeze aho fatira moto ngo ntahe kurekurana biranga. Nyuma turahoberana ndataha. Nyuma ngeze mu rugo arampamagara anshimira ko namusuye. Okay, so murumva aho ikiganiro kigeze. So yaragiye barabonana ajya ku musuri wabo. Umuhungu avuye mu mahanga murabyumva aje mu Rwanda barabonana. Bamaje kubonana nyamukobwa mbere ntabwo yabonaga umwanya wo kugira ngo amusure kubera ikibazo cy'akazi ndetse n'ishuri. So then bakajya babonana rimwe na rimwe iyo habonetse umwanya. Ariko hari ikintu cyari cyihishe inyuma aho ngaho. Umuhungu yari afite undi mukobwa bakundana ariko ntiyabibwira uyu mwana w'umukobwa wundi wari ufite icyizere kuva bakiri abana. Agira amahirwe aramubona ko yagarutse mu Rwanda. So aravuga ati ubanza ni njyewe ndi kumwe nawe. Nyamuhungu nawe mu byo yamugaragarizaga mu by'ukuri yamwerekaga yuko bari kumwe ijana ku ijana. So byaje kugenda gute rero baje kunyarukira mu cyumba then umuhungu ngo aza gusinzira. Umukobwa afata telefone y'umuhungu yicara muri salon areba telefone arayifungura asangamo ama message menshi cyane umuhungu yandikirana n'umukobwa wundi utari uwo nguwo bari bari kumwe nawe. Amubwira amagambo meza ibintu byinshi cyane bitandukanye. Noneho umukobwa ufite telefone areba muri iyo telefone ashaka message bajya bandikirana. Kumbe umuhungu message zose bandikirana aragenda akazisiba. So umukobwa bivuze yuko babonanaga bamara kubonana umukobwa yamara kugenda umuhungu agahita asiba ama message. So umukobwa byamubabaje cyane asanga yuko umuhungu mu by'ukuri asa nkaho yakinnye n'urukundo rwe asa nkaho ataruhaye importance nkuko we muri we yumvaga yuko ari ibintu kuva kera bari abana kugeza ubu ngubu
yifuza yuko byanakomeza bakazanabana Imana ibishaka. Umukobwa yababaye cyane kuko umuhungu yamukinnye imikino nk'iyo ngiyo. So umuhungu rero finalement yamubwiye ati nari nabuze aho nabihera aho nabikubwira ariko nguko uko bimeze. Umuntu wanzanye hano mu Rwanda ndumva ari umufiance soon tuzakora ubukwe ndetse mbane nawe. Ya niyo nkuru murumva ko ibabaje cyane. Umukobwa yagize depression, umukobwa yababaye cyane arumva yuko nta wundi muntu wamukunda kuko byose biri kumutinyisha yuko agize kongera gutera intambwe akongera kinjira mu rukundo. Arimo aratekereza yuko bishobora kuba the same kuko ngo yigeze no kugira experience yo kukundana n'abandi basore babiri biza kurangira nabo batanye kuko imico yabo ntago yari myiza. N'uyu wa gatatu rero yifuzaga yuko ari we waba wa nyuma kuko ari we bakundanye kuva kera, nawe birangira murumva uko byabaye. So ndagira ngo rero umugire inama aho hasi muri comment n'iki kintu yakora. Ruhande rwanjye rero inama nakugira mukobwa mwiza nuko ndababaye cyane kubona waciye mu bintu nk'ibyo ngibyo, kubona wari wideterminye uvuze uti abantu babiri nakundanye nabo mbere byaranze mu by'ukuri. Uyu nguyu niwe numvaga mfitemo urukundo nyarwo ariko nabyo ntago bikunze. Ndashaka kugira ngo nkugire inama yuko wafata umwanya kano kanya ugatuza, ntuhe urukundo rwawe undi muntu for now. Bifata igihe kirekire kugira ngo ubanze ukire ibyo bikomere ufite mu rukundo. Ushobora kubona nk'abantu benshi barimo baragusatira kano kanya bashaka kugira ngo wongere ubyinjiremo, ariko nakubwira yuko uramutse ubyinjiyemo kano kanya byaba worse. So ni byiza gufata umwanya ukabanza ukikiza ubwawe double uko biragoye cyane kuba wafata uwundi muntu ukamwinjiza mu rukundo rwawe ugifite akababaro utari wakira. Ya maybe ushobora ku hanging out ukagenda n'abantu ugasohokana nabo, ariko gufata iyindi ntambwe kugira ngo winjire mu rukundo byakuvuna cyane kano kanya ukababara, kandi sinifuza ko wababara kabisa. So niyo nama njyewe nakugira kuba wafata umwanya uwo musore birumvikana ko ukimukunda. Nakugira inama yuko ntute umwanya wawe na mukeya umuha umwanya mu mutima wawe, kubera yuko niba ataguhaye agaciro ka feelings zawe akagukinisha ubungubu, nikikwereka ko no muri future iryo kosa ryabaye kwake sasa rizongera ryirepete. Ashobora kuba ariyo mico ye afite, so no kumugendera kure cyane. Wa warahari azaboneka uzagukunda akagukundisha ndetse akakubahisha n'abagenzi be, kuko nkuko wabimbye muri mu baruwa wambwiye ko bagenzi be ubungubu batangiye kwataka bashaka kugira ngo baguterete for now. So ni ukuvuga yuko ako gaciro ataguhaye mu nshuti ze ngo bakubone bakubahira icyo ngicyo. So nabo ni abashaka kugira ngo bakubabaze the more, sinumva ko nabo bafite urukundo. Ni ba bantu tujya tubona baprofita mu kavuyo, umuntu waba yifitiye ibibazo bye ukabona baraje baraguprofise. So stay away from them. Fata umwanya wawe ubanze wikize wumve yuko koko uri tayari wo kongera kumva gukundana, kandi usenge Imana cyane, wereke Imana ibyo bibazo uvuge uti why me, Mana mfasha ndebe umuntu nyawe uwo dukwiranye unkunda unyubaha ndetse uwo tuzarwubakana, aho kugira ngo wongere ube mu rukundo rwatuma wongera kubabara nk'uko urwa mbere rwabaye. Urakoze cyane kuba waranyifunguyeho, kandi nizere yuko hari byinshi urafatiraho kuri iyi video. Mubaza kuguha comment aho hasi muri comment bakubwira icyo wakora for now. Ndumva hari icyo wakuramo kandi kikagufasha.
Niba nawe kandi ushaka kunyandikira, kire kuri email ahangaha kugira ngo nzabashe gusubiza ikibazo cyawe ndetse n'abandi baguha inama nk'uko tuzibikora buri munsi ahangaha kuri channel yacu.